maskanın önünde bu anda. None se komo nabandi byabananiye wowe nkaba mbono bikoze ibanga ni irihe ibanga ni ji ya sana mu gakombe ku mafaranga 200 gusa ubu rabona ji ya sana yo mu gakombe injira muri butiki kwegereye wake ji ya sana yo mu gakombe habi ya pome iyicunga ndetse ni umwembe maze uburyohe butaye mu muryango wawe abifuza kurangura mwahamagara nimero mubona kuri ekara yanyu ji ya sana yo mu gakombe iraryoshye bya sana Yoho! Wow, urunu rwanje. Merci. Uskuno nayibonye. Twagiye, nindugiye gutsinda kati ya Bruce Melody hamwe na Shady Boo. Nindugiye gutsinda SNI. Yoho! Cyangwa ni Shady. Haya haya. Abinabaye, aratsinda. Kurichikwa! Tsindiri bihembo bidasanzwe na Gorilla Games. Jakuri, playgorillagames.com. Changu kanda kanyenyeri, umunane kenu kumunanu lwego. You bet it's fun! Iyandikisha ukoresheje promo code BTN TV. Utsindire bonus yo gutega. Kina mu rugero, ubutumwa bone baba bafite imyaka iri hejuru ya 18. Simukomeje gutega amatwi ndetse n'amaso gahunda za BTN TV ndetse n'umwanya wanyu uba uruwa agaciro kabisa. Gure twageze muri sports zone mu kanzu kwazo tubwira ko twari turi muri update cyangwa se amakuru abayihutirwa kwa mbere cyangwa se amaresultat birumvikana Serge urumva. Ubwo rero twagarutse rero muri sports zone yuyu wa mbere. Serge umeze ute? Iminsi myinshi na kamasaha menshi. Menshi kuva kuwa gatandatu. Siko duherukana kuwa gatandatu. Kwa gatatu kuri match ya Gasogina Gasogina police ngutiruka ariko yarangiye wirukana ese nkubura ya gihe nari gice cya mbere cyagaye mujye kujya kumumera eh wagiye kureba iyo bita vizie ya vizie nacitse ni muze Chris ya Chris mureke kananje mwanje Chris abayihuta nk'im arinje muri abage abagenda nk'impara arinje hano So ubwo rero ngayo nguko oka abisa ubwo rero Serge muramona ko ameze neza cyane cyane weekend se byari bimeze bite weekend ya room imva yari fire weekend yarimo yarimo imikino ya room muriro nubwo rege ariko ku munsi wejo nagiye kumumena kureba final y'abagore mu gikombe cy'amahoro twararyohewe pe niwe bifatika twararyohewe kureba final ya Ya Ice Kigali ndetse n'ikipe ya Rayon Sports ikipe zombi zubatse ikintu kijyanye na rivalite cyangwa se ikintu kijyanye n'ubukeba ahari nibishingiye kuba suko Rayon Sports imaze igihe kuko yigeze kuba ivaho abo kwera ko abakinnyi bakomeye benshi ba Ice Kigali Rayon Sports yarabarambagije mu kugenda kwabo abari basanzwe badakina cyane muri Ice Kigali bahita babona umwanya bongeramo izindi ereme Rayon Sports afashe abakinnyi ba Ice Kigali babanzaga benshi bakomeye muri we yarabatwaye twitwa bakarimba Lise wari wagiye no muri Maroc haza ubita Mukeshimana Janet bakunda kwita Kana ari muri Rayon haza uwitwa Ntaganira mukanaganira Jose n'ukina kuri kabiri abantu barambonye je wabaye 24 no mu cyambere yakina cyambere kiza cyabagabo zirakuri za make nkubana ahubwo bira no nkubana bakina nkubana wawe Ntaganira yabikina kuva ngana nyabugogo ubwo mbwiye Saddam ariko uko yabameze kose nashaka kujya mu kibuga cy'amacyapa ahubwo umugore n'umugabo muri football ndi kuvuga qualité par parijare nuba ngo ivyo yakije yakoze ndi kuvuga mu buryo yapulitse ivyo umutoza baya mutumye imbere y'abagore bagenzi be eh bijyana ni inkubana mu buryo ni imbere y'abagore bagenzi be anyway by the way inkubana yari twari nzo ko match ya yarafite imbiyo nyinshi cyane atanze yasiste nari nyugwa inkuru yo kumumena police turayigarukaho kuko ningiye kumena turegaruka n'umundi turayifite iri muzambira ako byo barambwiye ngo byari ibintu hari sure dance rwa ruganda rero rw'umuhondo rwa rwakoze ibintu byose reka cyaba we
ubwo rero ari kigano nkubwira abakinyi bavuye yivuma bajya muri reyo ni benshi cyane hanyuma bote vuga ati mwe mwagiye mudusize muvuga ngo muzadutsinda reka no duhangane urumva Rayon Sports yafashe abakinyi yakuye muri Kigali aba yakuye muri za Scania bavuye muri Scania bakaje mane bakipe gahita bajya nko witwa uyu Diane watsi warose na penalty ejo na video nashyize kuri stataye hanze vuga ni Ozire yitwa Ozire yitaye kure cyangwa naje mpamagara ngo yandi police sana noneho Rayon Sports reka bigite ku champion niye kibaje asigira akishyura hadaciye mu kanya kanini ariko asigira nubwo yatsinze ni ikipe yakinaga ubona ko yo yazanye imbaraga zose noneho igashaka gukina ngo ibanze ise nk'iyisuzugura kugira ngo inireka kuko abafana benshi bariyo benshi barwa rutoro no bari bari bose bo barwa rutabura bitwa kujya kuri bari bari kandi nanone n'ukuntu yatanze noneho rero yakinanye complexe bavuga ngo reka twigaragaze twereke ya Kigali ko tuyirusha kuko twabonaga n'abakinnyi turi kubona babana bari barahengetse na Kigali ubona ko nka wende bari bya match ejo mwabonye uyu mwana witwa Kayitesi Arudi asanzwe ari mu right back yari gatandatu beje neza cyangwa wowe yaciraga ibyatsi twari byo sho mu byukuri mbona ko na Ferwa afite umukoro hakeneye ko umupira w'abagore bareba ukuntu amakipe y'ubuzi yabayegeranye muri karite kuko twabonye demi finali y'inyemera na AS Kigali yari ikomeye cyane urugero ko AS Kigali yavuye igicumbi nta nkuru Rayon Sports ihagamwa na bakizwa na penalty kuri finali y'icyiciro cya kabiri indangamirwa indahangarwa niba akusobanura bakiniye sobanura kimwe cyo muri gakina ko hari yakunuze mu byondo oya babandi bakiniye bari gukina Peace Cup bagakina bakiniye Bugesera finali ndikuvuga nyine si babandi ruri mu cya kabiri aba ndangarwa bandi ndangarwa nabi kayonzo eh izo ndi binyamasheke inyamasheke inyamasheke nabandi bo mu nzu gera kunza kintu ndakunza kintu bwa rugamba icyatsi ndakunza kintu inyamasheke ku byo tabyo bari garagaje cyane bari bakiye ngo Rayon Sports nibizamutse ikuri mu bakinyi yabo abane umukaseri kwanza bafite rega bari Rayon Sports y'abagore ifite n'ikibazo gikomeye cyane uzi ko abakinyi bose bafite umwaka umwe bose barasoje n'umutoza nuko oya unese ubwo umutoza yabasi mfite ingara n'umutoza ubwo nuko abakinyi bose Rayon Sports ifite bose barasoje kuko basinye umwe bati twihaye intego y'umwaka umwe tukazamuka tukazavugana ibindi nyuma kuko banze kwihenda ubwo rero ni byabaye ni byo gihe niba ko iyo projet yakunda kandi nabonye yaba ubwo kumumena hari amazi kubera show yande kuki wahandi wagiye uva kuri kipe vise yari maze kugayika niyo na gicumbi birabyo bikubwiye wakumirwa amagaju na Etoile de l'Est na Esperance Dongoma kugeza ubu Esperance Sportif Dongoma Etoile de l'Est kugeza ubu ikipe yitwa Amagaju ntaga z'umudari cyane cyo kandi yatoye mwanya kabiri oya da nta mudari wari ugenye umwe mudari wari urinyi wari kumumera bako bazayiba bazayambara bucece bagomba kwiboherereza saga kuriye se urabyize ko bako mudari bari bazi ko gicumbi tsinda bagata bayambika baba we iragaye imagine icyo kintu no kamarade wawe kandi sinashishoje n'igikombe cyari kiri kumera shoko cyari cyari kiri inyamagaro urujane riri he byari bimwe ni byari bibiri bifite ku isuri ntago bisa ndumva bidafite ko iki cyari kiri inyamagaro cyane nakibonye ntago ndumva bitameze kimwe ahubwo reka tujye dushaka nyine tubarase nakunde nge ndumva ntago bimeze kimwe bajyoze cyambere bakoze ibara rya mbere bakoze nyine ubundi ugomba kujyana imidari ahantu hose kubera ko byarashobokaga kuko n'ibikombe neza ko wajyanye ibikombe bibiri nyine ubwo ni ubwo wenda bazabikosora ubutaha kuko na Ferwa Faraga yabayemo impinduka n'ikindi kintu nta mpinduka hari ibintu ugomba kuba ibintu ugomba kubasonera cyo bita kubasonera ahubwo ntibatisubiraho bizaba ibindi wabonye ko se inshuti yawe muzi NH yadutamije yagize anniversaire nayibonye kabisa NH yagize isabukuru NH izo wa NH izo nkunga ati rero isabukuru nziza yaradutamije kweri kweri kuko wavutse ni ugura twa puritse itegeko NH izo harya ndondo rero isabukuru ahubwo yarambwiye ngo se ngo Serge ari he ari ariko gatandatu afite iminsi 10 Kigali ari gushaka bodyguard ngo agutemo yarakubuze twagiye nta kibazo tuzo kujya kumusura nimugoro ariko nta kibazo nta kibazo mukanye ku isa 9 saa 10 abantu bamaze kuba baruhuka nta kibazo pe baze kuba aba mugeraho o kabisa turi kumwe na Jia sana mu gakombe rero amafaranga 200 Serije ntabwo yatuma ugayika imbere y'abakiriya Jia sana n'utwe twafashije ikoze muri mango mango wayemeye iyi ngiye nimbi cyane
iraryoshye bimwe bikomeye cyane magana abiri ari nako n'ubundi ni ya pome ndetse n'izindi zose zigura amafaranga magana abiri hanyuma ahantu ushobora kuba wagenda ukazihasanga mu marimentation amasupermarché maduka supermarché akomeye ndetse na mini supermarché amahoteli nayo bavuga amafarumasi amaresitora farumasi rwaba gukora kamirisha ibinini farumasi none farumasi bavura imiti wamu ariko nose farumasi igomba kuba ifite amazi asukuye umwisha ibinini mu gihe cya irija ahubwo ndi giye byegereje ahita ugafata akajije gushokoreza umuntu umwe urye umuntu akomere binini umuntu umire binini bikamururira ashaka kunywesha amazi gutuma haje kandi kandi nakabonye muri gasto hano none se ni iyi ngiyi ni kinyobwa kiri polyvalent yes hano se rwaza kuba uya sa kwa faranga 200 damaga kuri 08 22 13 4 4 kugira ngo ibindi bisobanuro zo kubihabwa neza cyane amafaranga 200 kwaza kugenda wanyu cyane kabisa niko cyo rero gahunda zifasha ara muri jasa na mugende muzirangure muzima arimo kabisa kugira ngo babakorere izindi kabisa hanyuma rero Serge twihuse cyane turi kumwe na Gorilla Games turaza kuba tugira ko nyuma ariko tubanze duke muri kirijyanye na umunsi wa 29 wa champion siko imeze bangabukire game 29 wa champion game ya Kiyovu ntiyari itegereje niyo match of the day match ya Kiyovu na Sunrise. Iyi ni match yabaye. Navuze amagambo menshi kuri Kiyovu. Ndabwira ni Serge ikipe mbonye itsinzwe gutya na APR. Kwa Sunrise nibongera gukina nk'ibyo zatsinze. Narabwira ni yongera gukina nk'uko yakina. Mvuga kuri ya logo bashyize ku modoka. Mbite umwako. Narabwiye ko ibintu birabintu atakwiye kubikora akwiye kubikora ku munsi wanyu. Murangwa ngo uvuma ko zibara rikomeye cyane. Bira bintu abantu babonye mu gikwe. Ngo gukanga adversaire. Ukanga ngo champion ziko ari abantu bari hanze. Nk'umuntu utazi ikinyarwanda utazi situation iri hano mu Rwanda. Akubaza ngo nk'umunyamahanga ngo ese Kiyovu twa igikombe. Twa ko Kiyovu n'ibindi yakoze. Uko mu mvuza zaba ati Kiyovu ruko gutwara igikombe ndi umwana none ndi hanze. Kiyovu mwakoze ikosa rikomeye cyane. Ikintu cyane abayeho kindi. Wenda suko bakinyi bakinye nabi. Ko n'umundi mugenzi Bienvenu aramugara ariko nabwo kuri pressure y'itangazamakuru cyane ndetse na Bertrand n'abaramugara kuri pressure n'umundi itangazamakuru urikumva baje kongera gukora irindi kosa ryo kugarura Gigi n'andi kosa Gigi wa mwambaye kwa kinye kangara yaje kwica diverse hajyamo Frodoire muri Mediane hajyamo Gigi hajyamo Pichu urikumva sabo ngabo hatatsinde nande mugeze ibyo vinje mu simba yararimo yarinje mu Bertra yagiye mu simba Bertra ubwo yese ataka mugeze ibyo vinje ataka se kizambo na beti ibintu byo gushyira beti kuri kuri atake nibyo bitwaye igihe gikombe ariko na mugeze ibyo vinje ntabwo yabanje oya na mugeze yabanje mu muhozi uvuga ngo mu buryo bwa atake Bertra niwe wari kuri wing imwe indi kajya mu muhozi akataka Elisa Elisa kayifise kisambo Mediane sikabiri hondo Mediane ya Kiyovu nubako abakinira hagati yari mugira neza foro hakazo bita Benedata Janvier na Bigirimana Abedi kuko witwa Pichu yari hanze ahubwo Pichu yari hanze Pichu yatangiye hanze nubwo ngo Kivundu sanje ari fitu bitwa Kimenyi Eve akaba kapiteni umunyezamu Serumugo ari Omar iracyadukunda Eric Simana Aimable ndeshimi tiri muri axe mugira neza Fraud wali Vali Verdin Federico iradukunda Bertrand Muhozi Fred neza Janvier Bigirimana Abedi ndetse na Sekisambu Elisa Keith Bench ari Jihad Regis Mbonyingabo Felicien Nordier akaza Hamisa akaza Ismail Pichu Ramadhan akaza Bienvenu ndetse na Cedric Lamires ikosa rya mbere ryabaye yo kugira ngo ikipe ya mbasaba nitsite kugira ngo utubwire ikiyovu bite byayo fashe ingabo Didier mu izamu nzabona imana Prosper yarahabaye Shaka Clever Kevin Micho Ndori mwiseneza Irsa Nyamurumurango wa Moses Mizerwa Eri Sebaduka Juma Yego hakaza nibizi Vedat wari kapiteni Twagira Imana Innocent bikora kwita Kavati iri hakaza Wanji Pass ndetse na Babu wa Samson Omoviale nagiye kuvuga ikintu cyakishe ikiyovu sport muri imikino ibiri iheruka uyu mukino wa wape ndetse n'umukino bakiye muri ikipe ya Sunrise cya mbere cyo ni line up line up rafite yari nziza kuko yari line up ya munda line up akije kuri Musanze nibyo nakubwiye kuri match ya Rayon Sports batsindira Rusizi nimba ushaka igikombe wundi ugomba kufite ba 11 bawe bari buze kuvamo ruko bawe yavunitse uvuga ati mwebwe ni mwikaze bari buze kuvamo ruko yavunitse urumva urakuramo umukinnyi nka
Apicu kazana ubwo ngo byahise bitumazana muhozi ariko nyo ko Nigeria banje hanze kugera Beitra ikindi nanone kindi ni kwikosa tutarumva neza tutaramenya neza ikibazo bazamu ikipe ya Kiyovu Sport bafite batsinzwe ibitego bisa ikindi kandi abanyezamu bawe ushaka kubizira ariko bo hari ibintu byinshi bakeneye kwiga ikindi nabonye kwa kimwe ikipe kwa zamu ikipe ya Musa ya Kiyovu Patrick ntago ajya kintu bari mu mukino ubona bameze nk'aho bafite ibintu bari gutekereza bameze nk'aho biyizeye cyane kuko bafite ibintu bari gutekereza bacanye bashyira mu Patrick Ridak rero kandi icyo kitwa overconfidence burana n'icyo kibi cy'ambere kibaho icyo cyo cy'ambere byishye Kiyovu bari by'umufana bajyanye bareba uburyo bari hejuru ikipe ya Sunrise yose hanyuma mutoza arangije abahinduye ikipe rwose yarayivanga ikindi twari tuzi ko mu iki gihugu Mediane ikomeye mu Rwanda ko tuzi ko ari Kiyovu ubukano bwa ni ya Kiyovu match ubiri zigaragaje ko dore ya penalty Elisa Kise kisambu yawushije ndimo ndakubaza ibyo abanga wenda gusha penalty bibaho niba gusha penalty pe ibyo ndabyemera ariko ndimo ndabaza ikibazo kimwe kigira kiti urikumva ikipe ya Kiyovu Sport Mediane yayo ubu ngubu ni Foro Abedi na Picu nyine tuvuge muri no mikino ibiri heruka Mediane yayo ni iyi ntabwo tuyizi Mediane yayo ni Foro Duar vaho ntabwo tuyizi uko Mediane ni Foro Duar uko ni ujya mu wenyine niwe tipika abandi bose bamwizengurukaho hanyuma rero ubwo ngubwo urumva tuba twibaza ngo Foro Duar arakina na nani niba twebwe tutari abatoza tuhora turi umupira w'amaguru buri munsi none ushinzwe kubira tukaba tumurusha ko Mediane ikipe ikomeye ariko ikipe ibikomeye ubwo urumva icyo atari umutoza ibintu bya Kiyovu nabivuze imyaka ibiri ishize mubwira nti ikipe yose urebe no ku isi uri amakipe akomeye za Bayani za Real Mediane za uretse no ku isi kuva ziba zimeze nka office ama ekipe yose yose twagiye tumenye na ba Ronaldinho rwo bakina kuri attack ariko bakuraga imipira hagati bakayijyana Zidane bose bakuraga imipira hagati bakayijyana abuzane gukina dafite ba Vieira reba ba Patrick Vieira abari gukina dafite Vieira ngo byari gukunda reba ba Keita uyu mwe reba no ko d'Ivoire ko d'Ivoire twaye igikombe cya champion cya kane yagitwaye Drogba avuyemo Brassard baheye yature Mediane uburyo ari imeze Sunrise rero ku munsi w'ejo byari birori bikomeye ikibazo cya mbere usigaje kubona amafoto yabo bari gicyo bita chicken leg mukanya barabasohotse barazivovora icyo ngicyo ni ikibazo gikomeye ndetse umuntu uwo ari we wese ariko ngeze rero nakubwiye navuga iyi match uburyo Kiyovu itakaje kuri APR n'uburyo ushaka gutakaza match ndabyumva ariko nk'ikipe ikomeye ari cyo bita character nyine uburyo witwaye mu mukino buryo ushaka gutsindwa wakiriye hari n'igihe utsindwa byitwa ngo wakiriye ariko nta kintu wakoze ikintu rero gihari cya mbere gituma ikipe ya Kiyovu Sport itsindwa uriya mukino ntibiranarangira mu cyumba cy'umukino wa nyuma y'ishuri iyi ngiyi ni hapa ni polisi angana yitwa tunayigiyeho kuko Kiyovu ibyayo byo kwivuga ibyo narivuze ntibirahinduka ishobora no gutwara igikombe twigire kuri ya Kigali ni match kuri Stade Kigali Police Stadium iyi ni match ya polisi asa igitego ntibyo gitsinze cyane yemwe inde igitego igitego gitsinze ni uko zo bwanyu ruvuga ngo kuko iyi match nayo yigezaga kuri Magic Sport TV yakoze ubwanyu hanyuma rero ni match itari ifite ikintu ivuze kubera ko ni match bari bashyize ku gatandatu ari ebyiri ndetse n'iyi match yayo na MVS ndetse na Goriye banganya ubusa kubusa iyi match rero ni match yabonetse ibitego bine ariko yari match igenda gake Serije kuva navuka ari ibyo mita mbere mita rimeze nk'imatch z'abasaza zo ku cyumweru ari ibyo mita mbere mita nita ni ibyo mita mbere mita nita rero ubundi izi nizo match maka agomba kuzamukira none akagaruka urumva agaruka en forme ubwo rero byari bibiri kandi rega buriya gasogi buriya abuze ikintu kubura bugingo wa Kim ni ukubura bashyizemo bashyizemo Mugabe Robert Kagapeti niho basabiraga niho maka yanyuraga we na Mishi Didier bakoraga icyo bita kuruwasi maka yaraciye Savi yaraca Didier yaraca bari bahamwe kabisa ubwo rero byari bibiri kuri bibiri hari kuri Kigali Pele Stadium Kayitaba rwose watsinze ikipe ya Kanavuga ikipe aravuga ati I'm sorry to do things like that ni ibintu byaba byiza kuri poli nani kuri gasogi kubera ko ni ikipe yatsindwaga ikaza igombora byari n'ibibazo ku ikipe ya polisi kubera ko kuva umuyobozi mushya yaza Munyantwari Alphonse cyakeneye kuva muri gasogi ki Maripango Theodore Maripango akeneye kujya muri Kiyovu gukora ikizi gukinayo bakongeramo imbaraga muri Mediane Maripango muri Kiyovu yego akajya gusimbura ndetse afite
Nesaraje. Katagomba kuguma mu ikipe. Malipango Theodore. Arajye ko atagomba kuguma mu ikipe. Kasogeza mu bwatsi. Arajya kwambiriza nanuzi. Oya ariyo. Asi muzamu kwa giti ko ari wakitsinze. Siko nta nubwo nabibonye. Muzamu ni wakishiriye. Hanyuma uyu nguyu ni umukino navuga ko ikipe ya Gasogi United byagaragaraga yuko shaka kuwutsinda na n'ikipe ya Polisi kwa kuni nyine urabona ko imbaraga zari zirano ntabwo ari z'abatoza cyane imbaraga zari zirano si z'abatoza ahubwo imbaraga zari ziri hano ni imbaraga z'abakinnyi ubwabo ndikayitaba batije muri AS Kigali ukeneye kwerekana yuko n'ikipe navuyemo itareza ubusa cyangwa zitakoreye ubusa ndi ugikeneye gukomeza kwereka abantu bose ko ekipi yari yose ngomba kwereka yuko ndi umukinnyi nsinzi cyabananze asiste ni Gasogi nayo ifite abakinnyi bato bari bagiye bajyamo nyine barimo nka Mupeti cyo na gatatu wagombaga kujyamo akagira ikintu agaragaza urabona ko yari match iri buze gutuma abakinnyi aribo bakina kurusha uko iby'umutoza ari buze kuza akazi k'umutoza akazi k'abakinnyi kari kuba kanini kurusha akazi kumutoze na mpamvu ubona wari umukino yego utaryoshye ariko wabonetse ibitego byinshi cyane wari umukino bine bari byinshi cyane kabisa so ubwo rero ni ikipe ya Gasogi yanganyaga ni ikipe ya Police hari kuri Kigali PSD navuga nti Munyantwari Alphonse kuva yaza muri Police sinzi habutsinze kumwakira ntabwo itsinze ayibonye kuko yaje atandikwa ababura atatu kwa ETC batagokira Rayon Sport ibatera bibiri nuko ndingi yari offside inako ibatera muri match ebyiri none batsinzwe ni match by the way bananganyije na Rwamagana ubusa ku busa so ubwo rero gucyo byagende iki kipe ya Police Football Club muvandimwe Jean Marie Vianney avuga ati hano mu Nzove turabakurikiye muvandimwe Jean Marie Vianney lisansi katuye iryo Rwanda lisansi ahubwo ndazoguha amakuru kuri Jean Marie amakuru taruzi kibita showbiz news kuri showbiz burerega muvandimwe yitwa Ronaldinho akinaga imbere se akinaga 11 ako akina kuri 11 ajya muri police muvandimwe ari umuwinga yitwa Ronaldinho yasimbuye Celeste muri police si Celeste bari banyima nyina ariko kugira ngo tumumenye nuko yasimbuye Celeste muvandimwe yatesezwe bina cyo muvandimwe twamumenye ubuge twamenye muvandimwe bakina na Polisi na kwa kina na APR mwiza bashyizemo rwabana Kere Emmanuel muvandimwe gabatera ku furaka yibatse eh hano urije ku regional ko twamenye muvandimwe Jean Marie none kiragi yari muri forume zitumuka atarabyibuha ari bari bona kina neza nago ibyo ndimo cyane nibyo ku myaka afite nibyo yakoze nibyo ahubwo agize mu myaka yo gukina ni ikama none se bwo bakiranye abazamukanye nibande haje bure azi ko muvandimwe na umuntu yazamutse wenyine muri generation ye yazamukanye na ba Dominique ko urabiko bakinye under 23 bavuye muri gicumbi ba Dominique barazamukanye bakinye muri under 23 na bamuhire ni bamire Kevin na basavi ntuza oya bari barimo bakina mu bavuye under 23 yari muvandimwe yari bwana kweli yari ndayishimiye yari ndayishimiye Dominique Antoine yari Dominique Antoine yari basajat bashadad bashadad tsoro ni yarahari nabansoro generation ya mwese ngo ahubwo ari ahubwo ni ukazi Je suis un peu plus de temps. Disansiye ngiyewe namwemereye ko afite na petit frère ukina muri Interforce. Numwe mu bakini. Afite lisansi. Hano muri iki. Ndi afite bize ni bake cyane. Sundira ni barabasigayera. Ah ubwo yataza ba harya amurani nta ifitera. Amano amurani nta ifitera. Amurani sara cyakira. Musanze yarambwiye ati icara tugwe. Eh ugari hese. Undi muntu ufite license bamwita Fisto. Fisto wese. Rapper. Nanuzi na munyagihugu wa mukura yayikuye hano hirya mu yakunoze ku isozi gusa naho muri deze mu divizo tubavuge abitwa ba Tito muri vizi nawe ari ryamanye si yarangije muri sekari mu itangazamakuru aza tumuhe cyo bita umwanya yikora abafite ubwino bwinshi ah Tito wa Tito sade gusura muvandimwe ariko
atukereke niba koko akinira ikipe iterwa n'uruganda squata doa pole tuzagiye turebe koko niba akinira ikipe iterwa n'uruganda squata doa rendez-vous jamari muvandimwe usurize madame wa mubwire uti nubwo tutaziranye ici c'est paris igeze kubaziranye na sheri wanje mise kera hanyuma rero yari inshuti na sheri wanje wa kera akuvandi muvandimwe ari mari twara neza cyane jamari nago nkubeshye jamari fiane eh nakubira ko impamvu zo ngari mari twara neza niwe ukiri muri arwana mu bantu bazamuka ake mico ni baza amico ni bako mico ni baje bamico nako mico ni ba celeste ni ba celeste bazi da so hanyuma rero nzi bamico barutse muvandimwe muvandimwe na moto baramuruta nese nuzi ko bagiye muri selection y'igikombe cy'isi we ari mu bana baba under ages Ronaldinho cyakiri Ronaldinho wa nyawe akusibwo ntabwo azamukanye na Betty abira mere no wesho bundi ahubwo barakinanye amahere ko cyo makipe menshi bakiye za bugesera uzi ko muri ya bugesera ubanza y'inkoko yari ahari bugesera y'inkoko bugesera y'isake kamarade bugesera y'inkoko bugesera y'inkoko yari rimbo uko yavuye bugesera ajya muri tafuka afu byose je mita fosse none aje mita fosse ameza atandatu ariko atijya muri polisi rero bugesera y'inkoko yari mu cyakabiri kanere kinyi mu cyakabiri ageze kinyi mu cyakabiri cyakabiri pedano yakinye n'ahantu habiri ni muri mita fosse no muri United hanyuma rero ndi mikino yabaye rero ikipe ya APR yanyagiye ikipe ya Rwamagana site AS Kigali yari itsinze ibitego 4 kuri 1 AS Kigali nayo ikubitwa na ibitego 2 ku busa ikipe ya Sports n'amasa ibitego 1 ku busa Etincelles 3-2 against Bugesera Rayon Sports nayo yari yitwaye neza itsinze ikipe ya Marine ibitego 2 ku busa Sunrise yakubise ikipe ya Kiyovu urutonde ruko rumeze imibare yo kuvuga ngo yaga ko ntago champions league ako tujye tunavuga n'ibindi byiza onana yakoze neza onana yatunze cyangwa akose ubutsina marine y'abana ndo tuzi cyo gitego nyine mu bandi acyamu na sage akaba ni bana yokwitsina ntago ikipe yari yikuye mu myanya mibi kiyovuse football club hanyuma rero ikipe ya APR ni ya 60 zinganya 25 ikipe ya Kiyovu ni ya 2 na 60 zinganya 15 ikipe ya Rayon na 58 haba basubiza amashusho ya Sunrise na Kiyovu none tujye mu mibare icyo Kiyovu isabwa none tujye mu mibare ya Kiyovu imeze nk'iy'amavubi Kiyovu spera sabwa gutsinda izindi zitatsinda Kiyovu irasabwa gutsinda izindi zitatsinda zitatsinda uyo ni APR yatsinda none Kiyovu igatsinda igakuramo umwenda w'ibitego 25 ni 10 ei 10 ariko ubwo ngubwo byaterwa n'ibitego APR yatsinze none ubyo se APR yatsinda ibitego 15 Kiyovu irasabwa gutsinda match igakuramo ibitego 10 ikanakuramo ibyo APR yaba yizigamye kuri match ya kiri Kiyovu irasabwa gutsinda kugira ngo ubundi abantu babyumve neza irasabwa gutsinda APR irasabwa gutsinda Rutsiro hanyuma rero gorira gorira zawe 50 APR match ya nyuma Kiyovu ifite ikipe ya Rutsiro Rutsiro yatsinze AS Kigali inayirusha ndaje kugira ikiya byabaye hanyuma ikipe ya gorira itsinda riyo ese gorira cyafite imbaraga zo kuba yakubita ibigugu babimbwiye eh bari tuyaka urabeshye ubwo kwana yavugana nabo navuga nabo ubugore ni abashuba kiyo sibyo navuga nabo kinga batanu navuga ateze ukiyo viri gutereta nesa mbwa ati ukiyo viri gutereta gura ati shu nesa mbwa ati kandi ubu bejo ukiyo viri gura ati shu navuga ati kandi ubu telefone zanyu ziri na ejo ku munsi wejo bazazikura nuko iri gwabahamagara ejo na mama ukiyo viri gwabagara gura ati shu ko mwabo nesa mbwa ati rega ntabwo twebwe dukeneye uko baduhamagara uwitwa ati mu kipe ukomeye usarazi iradukunda ubu ni umukinyi wa polisi mwibanga rikomeye cyane nababajwe nuko polisi yaguze fiacre fiacre yagiye kujya muri centre wa Rupopo irashaka kumutanga miliyoni 80 z'amanyarwanda ni muri Rupopo koko uri kumva njyewe bambwiye bati twebwe twatsinze Kiyovu bakiyovu yarabati yabaranganye bakabukira ikipe batsinda reyo reyo batsinda polisi bangaje na AS Kigali batubwiye ati rero bambwiye ati rero ikintu icyo twifuza kandi tugomba kuzakora nuko bya kipe itatwinjiza igitego ako se mushingira ku kibuvuga mu ati twebwe ikipe ya cyane hose dufite harakomeye noneho barambwira bati bamwe mu batsinda ibitego b'ikipe ya APLFC ntanabwiwe n'umudefanseri tiwapi tugomba kereka ntitukibura ariko nabo ntacyo bazatubonamo titwiye dushobora kukibura birashoboka ariko nabo ntacyo bazatubonamo ari ngo uko bakina ikipe bati barye turye ntabwo bazakitubonamo ariko twebwe tutakibonye nabo ntacyo bazamo nubwo nta n'icyo bazigera babona match zabo bavuga twe tubihombe twese ariko rero umenye ko abakinnyi b'ikipe ya APR ari Mediana natwe twe dufite Mediana mbi kandi buranshimiye
akandake kumuvuga apele dayiti mwiga neza ubita tarisis samuvuga macho zarangi ngayo nguko urero ko bimeze muri Rwanda Primus National League asigaye munsi wanyu muzakinwa ku cyumweru tugiye kumumena muri Women Peace Cup igikombe cy'abagore barongeye no muri D2 igikombe cy'amahoro nditu ndayifite nayo hakabisa bose bari yashimeza ahubwo wa murombo wa muhungu wa Muhammad munsi na garondo y'imisatsi numuzamu wa kabiri wo bita Dayday eh gushaka bitranye babonye abamikazi b'umugi ejo naratse kuri statistics ndavuga ni turara tumenye niba koko abamikazi b'umugera bariyo cyangwa arabayise Kigali abamikazi b'umugero ni the citizen tayari bigaragaje ati atakoze ariko ikipe rwose yafutuka ariko ayise Kigali banza arashaka kwigenga iyo nje ko afite ubwatsi ikipe harabashinda gomba guha prime umva umuntu bita Kayitesi RD washinye neza cyane uheza dufite se noza mwivita RD Kayitesi kamari muri abangaba rufite boro ufite igikombe yitwa Verati uri ufite urabegeranye mwe ufite noza mwivita ufite mwivye ura yitwa Marie Claire bakunda kumwita Rucenge General Rucenge Kayitesi ari se ko mu buzima dore ngo uyu Kayitesi uyu wajyanye na Rucenge wajyanye n'urufite nuze barage mwe yakina gatandatu ejo hanyuma uwitwa Sifa Gloria nibagwire yari igize Virgil van Dijk ku munsi we takre nyinshi hakaza kapiteni wabo na witwa nibagwire uyu nguyu wegeranye n'abambaye icyatsi ubanza uvuye ku bambaye icyatsi muri staff yateye umupira utabaho hakaza uwitwa Kanyamihigo uje neza iradukunda Kariste you tried your best by yesterday waragerageje cyane uyu munyezamu reba ukura urabona bicaye hasi reba uramu munyezamu wambaye umukara niwe binjije mu penalty zegereje tangura urashyira ku ruhande ukwiye muzinga ari Kigali byageze aho baravuga bati rero penalty ziregereje dushyira munyezamu wa penalty azikura kaje umupira ukomeye cyane ikipe ya Kigali biragitwa kandi rwariyo abakinnyi navuga ko bigaragaje no bita ari umukinnyi witwa Mukeshimana Jeanette wari muri Axe yakinaga gatandatu muri Kigali bamugize umu Axiale hari umukinnyi bita Dorote wavuye muri Kigali mugufi anabara mpuzi baba we yatanga ikibi k'inzobe through pass z'imiriro ye kagufi gundu hakaza uwitwa Kalimba Alice baba we tanga izo bita pass avegre utareba yo mani zabaye wapi mani zabaye yarafitwe no bita Gloria macho yarangira avuga ati urajye se ko umuntu ahita ashira hasi direct byaragiye atari byo bisa atanakozeho macho akuye munyeza 99 yakoza akantu kabisa baramwe none bafite undi munyezamu wa kana gatoya cyane wabanjemo ufite uruti ruto cyane umunyeza aho niba muri foto ndabona nta urimo hasi za mpe yebo ngo reba hano hari igikombe de muntu uri buryo yitwa uri bumoso nako imakire uyu ari guko bariyo yitwa imakire ari guko babare yari guko babare yitwa imakire umwana dore wabunyeza mu nguyu urano hano hagaze uyu musaza uyu mugabo wambaye ikoti muri awe nyuma muri awe uri inyuma ye dore wabunyeza mu banje karabizi yapangura imipira rero zazo bita one on one areba no mukiri hagahita pangura bati byo barabwiye birangira ikipe ya Kigali bangaje kimwe kimwe 1920 1920 rarangira bajya 33 ya nyuma wangu na wafuga kwa ndo umu watu umayisi Kigali eh uyu nguyu wambaye umwiru umu yitwa ndi harja wafuga yitwa Mukeshimana Dorote fuga ati jyewe ndanabije yari wacenze ku munsi w'ejo ariko bisanga ayisi Kigali yari yaje ari n'ikipe ko yino yari andadoga ubundi imbere yariyo baje nabo bavuga bati ikiba kiri bashyizwe ni filimi penaliti Rayon Sports yinjiza ebyiri ayisi Kigali yinjiza eshatu igikombe gitaha mu mujyi wa Kigali kabisa kabisa icyo nabwira abareyo ntibacike intege barakoze bakeneye ku cyo ni cyambe bakoze akazi abacyo kinyi bari bakoze bakeneye guca challenging iki bamuze akazi kenshi gashoboka ariko kuba ikipe ya Kigali batsinze imacu nibwo noneho irivalite yongera buri kuko ya Kigali avuga ati ha turaruhutse kuko Kigali nayo itsindwa yari kuba ikivuga ngo twe twarabuze uduhangana nawo akora no ko bamubonye eh bamubonye yabonetse mu kimoto 2020 ni myinshi myinshi cyane ako bafite n'umwuka nasi myitu siko kazi kabuze savena ari kuyikuyumva nubwatsi hanyuma rek
kamabwira ko turi kumwe na Gorilla Games. Gorilla Games kabisa ugira ko bafite bet bibiri bafite weekend jackpot ndetse na sangiza arakanubwira yitwa nyemeza aho mutega hagati yanyu mukavuga muti bimeze bite iyo bayita Gorilla Games yandikisha umuntu kana kanyuma kandi kanyuma nano rwego hanyuma ukurikize ama abwiriza kabisa hanyuma nawe umuntu ari betting nshono no gucokora bashita kadomo play Gorilla Games akadomo ko ukavuga uti bimeze bite ubwo rero kubindi bisobanuro hamagara 0788383009 kugira ngo nduhukemo rero bankabukire Intracofits bankabukire Ingufu Gin Limited ndetse na Rwanda Form hanyuma ngengaruke mu kanya nkubwira what's going on up the next Super Flesh bakuzana ikirungo kitwa Intracofits kivuye ku mugabane w'Uburayi ni kirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nkamwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi abatangiye kubara amafaranga Intracofits iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara Hamwe n'uruganda Ingufu Gin Limited dufatanye gusangira ibyishimo twisangira inzoga zengwa n'uruganda Ingufu Gin Limited zimaze kwirahirwa na benshi mu guhuza benshi mu baturarwanda no mu karere nyuma yo gukundwa kwizo mwishimiye cyane nka Lady Warage Ingufu Gin Castro Gin Gin G&S Club Whiskey King Vodka Medom Arabian Gin uruganda Ingufu Gin ubu noneho rwabengera ikeri izi nazo zikaba ziri ku isoko mu bipimo bitandukanye harimo New House na Hometown nutegura ibirori bitandukanye Ntuzabure iminsi inzoga dore ko ziboneka mu gihugu hose duhamagare kuri 0785 30 81 52 cyangwa kuri 0788 30 29 52 Kubiri no kubyukana imvune n'umunaniro Rwanda Farm imfura mu nganda zikora matera tuborohereza kugura matera nziza z'umwimerere za Pure Farm z'ubwoko butandukanye kandi ziramba Gura matero tavuye ahuri uciye ku rubuga rwa www.rwandafarm.com cyangwa dusange ku maduka yacu agera kuri 60 akwegereye mu gihugu hose ryama neza kandi uryama heza uryama kuri matero ya Rwanda Farm Rwanda Farm le paradis du matela Rwanda Farm matera nyarwanda Yes ngayo ngukorero nyuma yo gutumikira abadutumye kabisa kabisa tukaba tugarutse rero muri sports zone y'uyu wa mbere ubwo twabaga twarimo bitwa Intracofits ikirungo hataru n'inkoko yawe asobanura kandi mwe nankoko afite kuko atuye mu gihano witaruye agomba kubereye ahubwo niba atanazifite atuye ahantu heza yabaze niba makandira zifite ari Kacyiru muvandimwe Jean Marie Vianney uru rinkoko cyangwa umushinga ni utofi geranze tuwukore mazima kanamwemeye cyane Mbishi nama ya jiri echi meja kuja murire yu Yara mungi ya tiri ya chip Uwe Ibju gomba ugu ya nibyo bji chukurushi bji zago Urasago kuya bji chukurushi Mbani mwetukorori ngoko Ichirungo shirari tulachita Intracofits Suraji ngoko Uriji ya mluganda super fresh Do ni Jos Kuri ya kontinene liku uzugo Mbani mwini wafiti ngoko njiani ndi chile direkte Tuzamu shiriki Useni hajizi Uya ila hajira mnishorji wa ambere Ila hajiri yunusi Mchira rubu ya kabiri ubundi nkoko izanga yagiye mu rukere yagiye mu rukere rwo kuri wa kabiri Intracofits ni kirungo inkoko zawe zigatera amagi ari mu hondo mwinshi inkoko z'inyama nyuma y'ibyumweru bingawe batangiye gukabukira kibita chicken leg chicken leg bena ga chicken leg by the way gasigaragaza igaragaza igaragaza ariko nange mu minsi iri imbere imana izashaka ko uyu munsi Nimero kwa kaga chicken ilegi rikaba duha ejo bundi kugisha kwa gatanu. Reka. Asebera bintu mbiye tumenyereje azabikora kwa gatanu. Eh kimwara gomba kongera. Cyaze amenye. Cyaba kimwara somerembe yako ngakonye. Ishamirembe n'amazi. Kipe by the way kipe wabo yaranatsinze. Bayita Sunrise. Hanyuma rero muri muri Super Fresh baguha kirungo ni Intracofits muhamagarira nimero iri kuri screen zanyu baberetse. Ushano guhamagara kuri nimero isanzwe ingi. Cyangwa giye mpamagara. Umbwire uti se bimeze bite. Kuri 0784 4 0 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
ukamubura uhamagare ziriye ndi brand ambassador nura mukumubuze nange urahamagara nta kibazo nyandikira cy'amahamagare kuri 0784 gatatu gatanu rimwe 0 kanu 8 ni ushaka ikirungo
waha inkoko zawe ari nakubwira amazima ka Andre inkoko yangabiye zirankoko yatwemereye na garoye ryanyemereye wenyine njewe ndashaka kujya numva ntago wagiye tujya nk'ikintu intracoffee ndangira n'ubushirika tw'ikirungo hanyuma muri Basketball Africa League bari kunywa ingufu gini bavuga bati bimeze bite ingufu gini uruganda hata rege yacu ntago yanyweye kasana ni yanyweye ingufu gini nkuko bari muri hotel nta intracoffee kuwa gatandatu turahatangira imikino ya Basketball Africa League season 3 akuzi ko yemwe barahiriye yatumeniye mana bamvara yadukubise kubera ko twegwe biri mu nzira biza bura byaciye mu misiri biracyari mu misiri niho bibanza hari muri ikipe ya Cape Town Tiger the Cape Town yatsinze ikipe yasezerewe mu mikino ya BAL ubwo turi muri basketball yasezerewe n'ikipe ya Stade Malien muri Mali yatsinze amatomo 78 kuri 38 hanyuma ubwo yatsinzwe dutane direct hangana n'abantu urabona ngo iki ni Cape Town ngiye yambaye imyenda ijya gusa umukara mu gihe rero ikipe ya Stade Malien kutoka Mali hari rero muri Mali ariyo ngiyo yambaye umwero ufite n'ikipe ya football so abangaba rero baje gukushyira n'ikipe ya RAI n'ikipe ya REG cyangwa se Rwanda Energy Group arahira umwenda wabo w'umutuku baje rero bavuga bati reka dukabukira abantu kuko bamara imyenda imwe kuko REG iri mu rugo mu buryo bwo kwakira iba yambaye umutuku n'arire yambara umutuku rero arahira yego mpamvu rero yari yambaye nka REG ubwo rero turaseba turakubitwa imbere ya His Excellence akuzwe ko Adonis utari arimo Adonis Fira Jova yarakinye sinzi 23 ni top score yarakinye yari yambaye 0-0 yari yambaye 0-0 ko tutafita Adonis Adonis yari yambaye ZEO Trap 0-0 yita 0-0 ZEO Trap arabarihuye witwa Ihab Amin yari umukinnyi wa Ari ahiri yatsinze 22 rebound 6 na assist enye Adonis Fira Jovon wambaye 0-0 baramubona abantu niwe wakoze agashya aba top scorer ati na 23 anakora atanga imipira 9 ari amanota mu minota 38 n'ibyijana 8 yamaze mu kibuga ku kimwe rero ejo hashize ikipe AS Douane yatsindaga ikipe Club Federal de Beira 93 kuri 73 ubwo rero bivuze ko ikipe ya Club Federal de Beira iyi ngiyi ni ikipe ya basketball ariko ifite ya football ikinamo Sibomana Patrick Papi yese isezererwa Petro Atletico de Rwanda yavuye mu menyo ya rubamba itsinda ikipe ya ABC amanota 88 kuri 88 difference y'amanota 4 gusa nayirebye match BAL Basketball Africa bongere ubundi ya ni ABC ubundi ABC ni byago yagize kabisa 4 points de difference ubundi batabona witwa Dundao eh Dundao mana wibe gumumeneri we asomatwe erebe kuri TV wicaye ndavuga aho uri wicaye nicaye abita ni boy shani boy subiriza wa mu mama akoze tugamagara wa muntu ndimo ndamagara mu kanya uri yo kwabereza ni boy ushaka tumushyire ikirungo se cyangwa tumushyire medor cyose abigira cyangwa tumushyire nta cyatafata muri byo reka tujyane amatera Rwanda form tujyane amagi inkoko zari intracoffees tujyane na medoro n'ibyanga turariyo hanyuma muri Tanzania kabisa ikipe ya Yanga Africans urabona ba Bakari super nondo mu munyeto uramubona uwo bita Bruno Gomez nimero 8 bari bacye ikipe rero ya Yanga hariya mu ntara ya Singida muri kuri demi finale cyangwa se kimwe cyakabiri kirangiza mu gikombe cy'igihugu cyangwa se Azam Sports Federation Cup ikipe ya Young Africans yageze ku mukino wa nyuma ku gitego cya Fisto Karala Mayere aka Badest igitego cyo ku busa na Singida bahita bagera ku mukino wa nyuma bazahura na Azam ku mukino wa nyuma n'umukino wa nyuma uzakinwa umukino uzaba uryoshye by the way niba ramara gukina finale ya Confederation nibwo uzakina finale y'igikombe cy'igihugu ari nk'umwana w'umwaka w'imikino uzabusozwa muri Tanzania cyangwa se bita NBC kwa Yanga rero iki gikombe ni gitwara bikoze akantu cyane mwaka rovaye ubuki siko nta gikombe bidatwaye byose cyose CAF Confederation Cup urabizi neza jewe Yanga nyiri inyuma ako nono onye bita Abubakar Salum Shoa Boy uyu wa Yanga ahanganye no bita Nixon Clement Chibabage ni umutanzania Chibabage ay koko Chibabage Nixon Clement Chibabage urumva bari bongeye rero guhura nyuma yuko baherukana muri Under 23 ikipe y'igihugu ya Taifa Stars Singida abafana bari ubwatsi Bruno Medi Kagere na Bruno Gomez ntabwo bigeze biga aragaza hanyuma muri shampiyona Burundi Serge ikipe ya Bumamu yongeye iragitwaye kandi igaragaza ubwo rizasohokera Burundi muri Champions League uyu mwaka ufite inzozi ko ikipe mu Rwanda izongera gutombora n'ikipe mu Burundi kuko amakipe dufite muri mu karere yaramaze kugira amanota menshi
Simba na Yanga zaragiye. Ntabwo twasomorera. Simba muri top 10. Muri top 10. Ubwo Yanga nayo amanota. Eh namukije ko mwaka utana izahita yongera amanota. Ahubwo Firali mara gukinwa kuri Nikaraso. Ubwo bivuze ko mu karere kipi twatombora niza nyo za Ethiopian Coffee zo muri Ethiopia ni Bumamu ni za Gormahia. SMP za Gormahia. Kuko kafura ubona ko muri no minsi muri round za championship za mbere ikunda guhuza amakipe ari muri zone kirigabanye ibintu by'ingendo z'abasifuzi n'icyo ubwo rero fite inzozi ko ikipe mu Rwanda izasohoka izatwara igikombe cya championship ishaka kuzatomba ikipe hagati iyo mu Burundi no muri Kenya ubwo rero yapi izatombara muri Kenya EPR yo bita Arme Patriotique Rwanda ariko ngenda yemera n'inzira rwose iranyemeje bwo muri rero rigaragaje twari igikombe n'apere twari igikombe rwose ni twari ikombe bibiri za binyemeje data mvuga ati apere irimo chance de kubitwara cyane ariko na ko batagize EPR EPR rega ni ikipe ona iri pose nta ako simundi kumugani wa Charlotte kumugani wa Charlotte mukinyi wabamwe buri kimwe cyose yifuza wowe nta gukeneye neza si apere wabwo ko buze iki uri kurisha ngo reka tujye muri CAF Champions League amarira ni menshi cyane kuri Mansanda One cyane narababaye pe kipe wa idadi yaraje ruvugitse duhiga ibitego twebwe bindu match neza ku munota ya nyuma ari ibiri kimwe bamwe dire kitsi yarakitsinze we yarakitsinze umuntu akitsinze ese cyara nka wa mwana ugiye kurira ku musambi ubwo ni ibitego wa idadi byarambabaje ariko ngiye kugira ku mukino wa nyuma ku shusho yayo kabiri gukira Nina makipe bera abazi gutegura na Nigeria za Cote d'Ivoire za Azure kada d'Ivoire se haja Cote d'Ivoire akubiswe ni iyi Cote d'Ivoire yakuyemo ni iyi asike mimoza yakuyemo na Nyese Marije ah na SM ni byo Nyese Marije ubu kiro byagendekiye ngo numva ngo umupira nyene ni wabarabu tukamaze kubibona bivuze ko ari igikombe kimwe kiri butaye mu barabu numva ngo muri bibiri kimwe kigomba gutaya nako biranzi ariko kigomba kutakurira eh uko byagenda kose ariko bishobora no kuba bibiri so ubwo rero ikipe ya Al Ahly yatsinze ibitego bibiri banganyije ikipe ya Al Ahly yakomeje imaze gukuramo Esperance de Tunis Amerika azahura n'ikipe ya Wydad Athletic Club yari mu gihugu cya Maroc kabisa ubwo rero ikipe ya Wydad ize ku mukino wa nyuma icyo akaba ari ku mukino uheruka wa finali yatsinze ikipe ya Al Ahly ibitego biri kuri kimwe cyane biri hariya Casablanca mu gihugu cya Maroc Star Times rero babwira ko bagufitiye imikino myinshi cyane amafilimi ama documentaire ibintu byose hanyuma kandi turi kumwe na Nobilis Gine kabisa ubwo rero bayinkahukira ndetse na matera ya Dodoma Star Times Nobilis ndetse na matera Dodoma hanyuma nyengaruke mu kanya nkubwira uko byari gifasha mu gihugu ku mugabane w'i Burayi ndetse no muri Leta Zunze za Amerika Guru kwezi uhabwa iyisumbuyeho gura abonema y'ukwezi urebe buke yo hejuru kuyuguze uguze unique cyangwa super buke ahabwa iminsi itanu y'inyongera biryoherwa na Magic Sports TV shede yo yonyine ikwereka shampiyona y'u Rwanda live mucikwe n'imikino mpuzamahanga nka CAF Champions League Confederation Cup bakunzi ba Cristiano Ronaldo ni kuri Star Times Bundesliga ku bakunzi ba basket tubafitiye na NBA Star Times ibyifuzo byanyu n'inshingano zacu inyengo nziza n'iryoshye imisango ikagusha neza bagusanga basanganize rero Nobilis guta gin n'agasembuye kuba ku busabane mu bagasangiye bazimanire sindyoshya buzima sentinero icyanga kidahusha icyaka Nobilis guta gin na sentinero zengwa n'abahanga bo muri Sky Drop Industries aho iwacu mu Bugesera mu Karumuna tunywe mu rugero ariko ikindi nizinywebwa n'abagore batwite kimwe n'abana bari munsi y'imyaka 18 duhamagare kuri 0781 83 983 cyangwa 0789 71 46 46 Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye. Nikubwi
kubwiye mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe ingandi masoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afrika y'Urasirazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize ibindi muri Made in Rwanda 2019 shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma Yes, mwa gutumikira rero abadutumye barimo matera ya Dodoma kabisa serije burya utaryamye neza banashaka ko ntaba DC warwaye malaria. Babigoye cyane. Nta kintu bura kuryama neza nibyo bintu bya mbere bituma umuntu agira ubuzima bwiza. Cyane wandi bindi bishaka kuza byiyongeraho ariko waryama. Akoze ko kuryama mundi gice ubundi kuryama ni bitatu bya. Cyera twiga kandi hari nero baba ngo kurya no kuryama bitera ubuzima bwiza. Ati ya yura masaje je n'ai ni le mouche ni le moustique singunda masaje ndetse ni mibo ara primeri sha ni atari kweli hanyuma rero I muri English Premier League Man City yange muri championnat yabongereza bayita English Premier League igikombe cyabonaganye racyo mu gihe muri Espagne yari kibonye ubwo barakiherezaga bayita Real Madrid cyangwa muri Manchester bayita Erling Braut Haaland ugati wabonye champeti akurebera mu maso avuga ati se Manchester apo yara hari ishimye kubi na mama ibi ni biro urashira aya kipe se yakubise Real kuri andeba ubuye tukwita wenga aya nuko anyita dokano kana gafinya 18 kare udi kare Lewis gafinya 18 vrew Lewis ubita kabele de bene KDB mutima w'ikipe sha asha makipe araguru umuntu waguze Kevin De Bruyne kandi kugira ngo yemere mu bakinyi harya mu bakinyi bari ba batwaye Premier League abo au pepe asa sike dibi gusa wenyine ni wowe nyu sigara ejo narumunye bench yabo bari fite ejo yari hagaze miliyoni 500 babakinyi ba Ruben Dias ba Kevin De Bruyne nabandi babajanze baharanje ba Jack Grealish yako ni sibyo Jack Grealish ari hanze Ruben Dias ari hanze Stones ntarari Stones yararimo Gundogan ari hanze Silva ari hanze KDB ari hanze Ederson Moraes ari hanze abantu bari benshi bafite benshi hagaze miliyoni 500 bro nawe unyumvira mu gihe as Chelsea yo yari amanye intwaro zose zidafite na aya kuvuga Chelsea ni nko kuvuga Chelsea Football Club bafana bayo mukomeze mu mwihangane cyane kabisa nyine bashimana ko batama gure igikombe cyaratashye nizera ko amagambo yabaye make mu mujyi wa Kigali niko bimeze kabisa kerere kutoka kwa washabiki wa Arsenal ndani ya mujini Kigali ati iki mufite amagambo menshi abafana ba Arsenal ah subwo ngo kerere gute burya abafana ba Arsenal ujye mwambaye muri neso zo bimeze ngo kwa kuri inyoni yirwa mu kirere ariko bikarangira isubiye ku isi none se ariko akora none ni dashobora kujya mu kirere hanyuma rero ikipe ya Wolves ku wa gatatu yanganyije ikipe ya Everton bani mafutse mu Manchester United igihugu cya Kazimiro cyiza cyane kimwe ku busa ikipe ya Fulham ingana 2-2 na Crystal Palace ikipe Nottingham Forest niyo tanze igikombe ye niyo yatumye ariko nayo yigira neza kugira ko yitsungura mu kirango baguhita ikomba confirm ko igomba gutuma yari afite ari ikeneye cyane imeje hashize ikipe ya West Ham itsinda ikipe ya Leeds bitego bitatu kuri kimwe ikipe ya Brighton itsinda ikipe ya Southampton bitatu kuri kimwe Southampton yamaze ari kumanuka Manchester City itsinda ikipe ya Chelsea igitego kiri ku busa uyu munsi Newcastle na Leicester City. Newcastle na yiteze Leicester ngiye nkubitire yinkure hejuru yinkuye nono yigize kure. Newcastle na yiteze Leicester. Aho sasha gufata umutego batega imbeba uko butega imbwa. Wa gatatu Brighton batega imbeba batega inzovu.
wa Brighton yego Man United kwite Chelsea itego byinshi byo ni byo byiho rero hanyuma rero bazaza championa ku wa ku cyumweru Aston Villa ya Chelsea ya Brighton Everton ya Chelsea Leeds ya Tottenham Brentford na Man City chipe ya Manchester United ya Chelsea ya Fulham itego byinshi cyane Chelsea ya Chelsea ya Newcastle Leicester ya Chelsea ya West Ham chipe ya Arsenal izabiri gutsindwa na Wolves Southampton itsindwa na Liverpool mu gihe Crystal Palace izabitsindwa chipe ya Nottingham Forest kwa Crystal Palace muri NBA NBA ibintu bikomeje kuba ibindi kabisa ni kazi yanjye we kuba nabi icyane ikipe ya Miami Heat yatsinze ikipe ya Boston Celtics 128-102 Miami Heat yo bene intsinze 3 kubusa Los Angeles Lakers ifite yatsinzwe n'ikipe ya Denver Nuggets 119-108 cyo ikipe ya Denver Nuggets ikabiyoboye n'intsinzi 3 kuri 1 yaba Denver Nuggets ndetse n'ikipe ya Miami barasabwa intsinzi imwe gusa ariko bazo bakubiswa byaba ari igitangaza byashoboka se biragoye anga Denver na Miami zagezeyo kabaye barasaba intsinzi imwe urwango bashobora uko bafite 3 lead ya 3 kubusa ashobora gutsinda match kurikira ko itaha kigaragaza rwose bashobora gutsinda bashobora gutsinda ko bazinga match zikurikira ako aya so ko baza abandi bazitsinzwe zikurikira Nina abantu ko basizwe bikurikira. Aho ngafite fe. Aha byore. Reka rero mbashimire icyane iminota mbana nagenewe mu masezerano yaba yarangiye. Kugira ngo programme naje tuvuga ate bona bataramu ko batangiye kurya iminota. Iminota batangiye naga ribyo. Ubwo ni mubona amasaha make abanyarwanda n'abanyarwanda kazi bavuga ati batwongire. Nta kibazo turari tuzabikora. Siri wakoze cyane. Yego na wakoze cyane. Turakunda gutwe ko bose bafa bakagira. Ubwo rero dushimira na Jeff Niyonzima Muzenobilis. Sekatarase na Agadis. Katayiza. Muze Jeff kino no biri siya tujye tuyereka abanyarwanda nese tuzaba tuvuga ino yinguvuge ino tuyerekana buri munsi nese no biri si tugomba kwerekana Jeff tuguha icyo bita mukoro di devoir ubwo rero reka tuzasubire ku munsi w'ejo imana ikomeze ubone serije araza kuba amakuru ararubugezweho ku isaha y'isatatu zishyira saa yine afunyika amakuru y'umugoroba imana ibarinde cyane